Protection nishakiye jewe nabanje kwiga karate kugira ngo atazagira umugabo umenyera. Oya ntubyi. Ani munsi nigeze kumugana ariko ubundi uvugishije ukuri. Urareba ugasanga uri inkweto nakwambara nkagusohokana. Irebe. Akambwira ngo ushobora kutaba inkweto wambara ukasohokana ngo ariko nkaba kamambira ukanyambarira mu 2016. Aho umuntu w'inshuti yanjye yarampemukiye antwara amafaranga menshi nari ntunze mu buzima. Angahe? Miliyoni 5. Nibwo narize kabisa numva ko ndize kabisa ndarira pe ndarira no kumpoza biranga. Papa haga ikibazo byo uko wakwirukana ko wafashwe waryamanye n'abagabo batandatu mu kwirukana ari no kuguhunga uhura n'ifatwa ku ngufu. Yes, kunyirukana kwe byanteje ikibazo gikomeye nabayeho umuhomores. Mbaho mu muhanda mu biraro hehe biza kuvaho. What's up my people, ni Orphée Bayo nk'ibisanzwe ni Irebe TV ukatukora subscribe ukatumanuka hasi cyane ukatuduha igitekerezo cyawe ibintu bikata bigenda neza cyane abantu bari kota amasimbi yo hakurya hino kwisi bakurikira Irebe namwe twizere ko mukomeza kuryoherwa n'ibiganiro tukomeza kugenda tubagezaho. Right, turi mu bwami twiyubakiye ni Daily Play kabazi kumwe na Evangeliste Eliane ikaze. Murakoze cyane. Yesashimwe. Musaba bicyubahiro. Amen amen. Amina. Ubuntu baterana rero nk'ebyiri. Haleluya. Kusetse nteye umweze kandi ni yakabirira cyane. Ubundi twebwe twubahiriza icyo umuntu asabye. Haleluya. Buri wese ahara yakira mu izina rya Yesu. Amen amen. Ubu ikidayimoni kirapfuye. Ya. Ubundi haleluya baravuga ngo bibuko nyine. Amen. Amen. Kucyo wahisemo kwambara gutya uyu munsi? Nambara cyane cyane ku gice cy'umutwe nambara bitewe nuko hasi nambaye. Okay. Iyo nambaye ibintu birebire mba numva niryohewe no gutega. Kigiye barumva nyine nabaye umugore. Okay. Yego. Murakoze cyane. Tugo ikaze muri Daily Play wa? Ya, murakoze cyane. Kugufatisha ntabwo byari byoroshye ariko wadukundiye baranatugaye. Sha biba bigoye ariko nyine umuntu aragerageza. Yes. None ubu n'amasaha ubwo bayagabanije bisaba nyine timetable wari ufite umwaka ushize. Yari ifite amasaha menshi uyu munsi ni make ugerageza kuyakombina kugira ngo byose bivemo. Okay. Barakoze cyane wambaye neza kucyakora. Thank you very much. Asante narakoze nawe wavutse ryari ubwa kabiri wacyumvira. Nakira gakiza. Je rero njya nkunda kubitandukanya nuko tubyibeshyaho mu nsengero. Abantu benshi bazi ko kujya mu rusengero ariko gukizwa. Ariko kujya mu rusengero siko gukizwa. Ahubwo je nemera yuko umuntu avuka bwa kabiri cyagihe we amenye we wa mbere nawe mushyashya. Je rero nakira gakiza cyangwa se mvuka bwa kabiri ntabwo ari umunsi ninjiriye mu mazi, ntabwo ari umunsi natangiye kujya mu rusengero, ntabwo ari umunsi nigiyeho kujya muri korali cyangwa se n'ahandi hose. Oya, ahubwo umunsi navucyo bwa kabiri ni 2008. Kandi nabatijwe 2006. Natangiye kujya mu rusengero ngira ngo kuva nkivuka. Okay. Yego. Wabitewe n'iki gukizwa ko cyofashe icyo cyemezo? Icyo gihe nuko umwuka wari yarangendereye. Nubwo bwa mbere nari imenye ko Imana ivuga kuko jewe Imana yaransuye ariko insura mu ishusho ya papa wanje. Abandi bajya batubeshya ngo yabonye Imana n'amaso. Oya, cyo sinjya nkemera. Jewe yansuye mu ishusho ya papa wanje ariko amagambo yavugaga azatandukanye nayo nzi kuri data. Ni kuvuga ngo haba yerekwa niko na. Ego, haba hiyerekwa njyamye nsinziriye. Haza papa wawe. Haza papa wanje. Amagambo rero nabwiwe muri iryo joro. Narakangutse hari saa 9 z'ijoro narakangutse ubwo buranyica ntangira kuyuza none ahubwo ntangira kumva ijwi rigenda ryirepeta bimwe numvaga nsinziriye ntangira no kubyumva ndi maso. Yakubwira iki gihe cyo ikintu cya mbere yambwiraga icyo gihe yantegekaga kubaha umugabo kuko ntago namwubahaga. Yantegekaga kubaha umugabo anyumvisha guca bugufi nkaba umugore ndetse ambwira n'ibintu bimwe na bimwe ngomba kureka ngomba no kuvamo. Ya goro naho byahereye none ntangira kumva afite ubwoba cya kintu najyaga nkora nagitekerezaho nkumva ubwoba buranyishe nkumva isoni ziranyishe sinongera gutinya ko Orphée yandeba cyangwa se umugabo wanjye yambona cyangwa undi muntu kuko numva wa muntu wanganirije nsinziriye wa muntu wanganirije nkangutse wa muntu ari ahantu hakomeye cyane kandi arandeba aho nyura hose ntangira kumva hari ibintu binteye isoni kubivuga kubikora guhagarara mbese
numva muri njye ngomba guhinduka n'uyu munsi hari ibintu mu rusengero bashobora kuba abandi bavuga ko nta cyaha kirimo njye najya kubikora nkumva ijwi rimwe ngo icyo kintu ntugikore nyamara abakora bagenzi banjye bagikora ariko njye najya kugikora nkumva ijwi rimwe ati no icyo kintu ntugikore ntabwo kijyanye nawe ubwo ngahita numva ko icyo kintu nyine umwuka wera nawe yatangiye kunganiriza ariko mbere nagendaga nk'uko abandi bose bagenda naryaga nk'uko abandi bose barya ntitwaraga nk'uko abandi bose bitwara nyine nari komoni byaguteye ubwoba igihe wagiraga iyerekwa umubyeyi arahari papa yesi papa arahari ibi bintu ugerageza gute kubihuza nawe iyo wabimubwiraga yabifasha ate biramusetsa wenda afazari n'ubu kuko nawe byibuze noneho iby'Imana arimo aragenda abyumva ariko icyo gihe ho rwose yewe byari bisekeje kubimubwira byari ibintu bisekeje cyane ariko agerageza kugenda abyumva kuko nawe yaje no kugera igihe arwara araremba amaze kuremba nawe atangira kugendererwa na ryajwe byatumye noneho ubu ngubu arabisobanukirwa aranabyumva cyane yarwaye diyabete ntitwabimenya tuza kubimenya amaze kumurenga yagiye muri koma yarisigaye mukubita hasi agahwera babanza no kujya badutera ubwoba ngo ni amarozi pa chance sinjya nemera ibintu by'amarozi sinjya nemera ibintu by'amahembe n'ibiki bakavuga ngo tumujyane ngo kumuvuza mu binyarwanda ngo tumujyane kumusengeshereza ngo nihutira kumujyana kwa muganga aba byanze bikunze hari abaganga Imana yahaye ubwenge ngomba gusenga ariko umuntu yanageze imbere y'amaboko y'abaganga mugeza ku baganga bafashe ibizamini basanga ari muri koma twe tuzi ko byapfuye n'abashumba baje kumusengera rwose babwira Imana ngo yakire uwayo par chance tubona avuyemo isukari yari yageze kuri 920 kandi ubundi ngo ntabwo bibaho aho hantu rero yageze niho nawe yamenye Imana niho yumva imbaraga z'Imana niho yagarutse atubwira aho yarari ibintu abonye ibiki akavuga ati ntabwo mbizi ariko buke agenda byumva mu mwaka wa 2006 warabatijwe 2008 uwo mukristo byari byose uhamye washatse ryari cyane nashatse 2007 nibwo nabanye n'umugabo mu rugo Eliane wahuye n'umugabo guteba crash ya mbere ukikumukubita amaso akikubwira ijambo ujya wibuka ibyo bihe umudu wari urimo urumuzi twe rero njya nkunda kubwira abantu ngo ntabwo iyo story nabasha kuyisobanura kuko umugabo wanjye ntabwo ari kwakunda abandi ngo twahuriye ku ishuri twigana ngo menye ngo twahuraga ngo muri break oya jyewe twarareranywe kuva mu bwana twaraturanye kuva mu bwana nari muzi nka Clement uri aho ngaho muri quartier witonda twitaga padiri anzi nka Eliane Nyiragasazi wibereye aho utagira ikintu na kimwe yitaho cy'abahungu nta bigara by'abakobwa nigeze ngira orfe ndibaza ko nabizi mushiki wa twariganya ariko sinigeze nta bigara by'abakobwa nigeze ngira ahubwo je inshuti zanjye nyinshi barabahungu kuko nanjye nimvagamo nk'umuhungu byatumaga rero n'abahungu bamenyera n'umugabo wanjye rero sinakuvuga ngo yigeze ngo amenyera ngo mbwire ngo je kumwe ngo je t'aime chérie uri mwiza ibyo byo uyo wabimbwiraga shana gutubaga ababyeyi bo ndetse ko ari umuntu mwakuranye igihe wumva ko ibyo bintu bizavamo cyangwa bikubye umusobanura ko ukunda ubwo ntuvuga ko ari nk'umukino ntabwo yigeze abimbwira kuko Clement yarabizi ko mbizira cyane yaraza abona abagiye babimbwira nkabiyama nkanabatuka rwose uwashakaga amahane yambwiraga ko ndi mwiza uwashakaga amahane yambwiraga ko ankunda uwo ngowe twarasereraga niyo nageragezaga kwiyumvisha yuko nabyumva ntabwo byazaga kuko nari nzi yuko ubimbwira wese arashaka kumprofita hari ikintu marume yari yaranyubatsemo nawe yajyaga atubwira yuko umuhungu ushaka kuguprofita no kukugira pubere ye atangira kugutaka no kukuririmbira no kukugira gute noneho na nyuma yaho kubera amadeception nagiye mbona mu bantu bagiye bajya mu rukundo deception nabonye mama yahuye nayo mbese amadeception nenda mbona ku bandi byatumaga nta muntu n'umwe nemera ko amprofita ambwira ko akunda nase iyo deception umubyeyi wawe mama yahuye nayo ari cyo yaba yaragize muri we impact runaka igatuma ugira ubwirinzi muri we yego kinini cyane kuko ntago deception yagarukiraga kuri mama gusa natwe abana yatugezeho bigatuma rero mpora numva ko nta muhungu ngomba gukundana nawe nta n'umugabo ushobora kumbeshya ko ankunda hari indirimbo yajyaga akunda kuririmba ikantera agahinda nkumva sinshaka kuzayiririmba jyewe
hari igihe papa yabaga yamukubise yamusohoye yamuraje hanze cyangwa se yamuhemukiye mu bundi buryo mama akajya hanze akicara inyuma y'inzu akarira akagera ngo nashatse mama ndamubura shatse abavandimwe sinababona nisunze rubanda rurarigarika ndi hagati nk'ururimi indirimbo yarambabazaga cyane mama yaririmbaga mu kinyarwanda no mu gifaransa kuko mama yari maîtresse yize muri francophone yize Burundi noneho yayiririmba ikambabaza nkumva jye sinshaka kuzayiririmba ngomba guhora ndi free nta migozi ngomba kunzirika natekereza ko ndetse papa ari mwene wabo wa bugufi na mama noneho mama akabasigaye amufata nka rubanda bitewe n'ibyo amukorera nyina wa mama ari kure abavandimwe ba mama bari kure nta wundi muntu mama afite aho hafi yiyambaza uwo akaba amuba hafi akaba amufasha bya hafi ari papa Nita numva nashaka umuntu n'umwe giye uzambabaza nkuko mama bamubabaza ntashaka kuzaririmba indirimbo z'agahinda nk'izo ngizo so bigatuma mpora ni proteja ko nta muhungu wamenyera byajya byafekta uhereye kuri byahereye ku mubyeyi bigera ku bana twese ku rushako rwawe byabyarije mu muryango wawe no nagiriwe ubuntu kuko udashaka kuba kwawe umugabo mbere ko ni wageje no guhora biberekwa niki cyakubagaho muri icyo gihe maze gushaka nahise mbere yuko nshaka nabanje kwishakira protection protection nishakiye jewe nabanje kwiga karate kugira ngo atazagira umugabo umenyera oya ntumbwira nabanje kwiga karate ndangije irindi kosa njya mvuga rikomeye nakoze ariko najyo ntajya nibaraho nk'ikosa ahubwo mbona ko ari nka secondaire yaje kuri primaire kunyura urumogi bambwiraga ko bituma wumva ufite imbaraga nta muntu n'umutinya iyo wafashe ku gati kawe nta muntu wagutinyuka nta muntu wakumenyera so nanjye mbyinjiramo gutyo ku buryo no mu masomo nkunze guha urubyiruko amasomo nkunze guha abantu bahuye n'ihungabana nkunze kubabwira ngo niba wagize ikibazo ntabwo ikibazo gikemuzwa ikindi hariya ahubwo uba noneho ufashe cya kibazo ukacyagrava uba ugitije imbaraga ku buryo kirakura kurenza uko wabitekerezaga ubwo rero nyuma yo njya gushaka nashatse umugabo wanjye abizi ko ndumva anshaka abizi ko ndumukaratika wari ufite sentire y'icyo gihe ntabwo ntabwo ubura ko ubwoba ni Yesu wenyine n'ubu hari igihe njya nisanga nakinze nka kumwe ushaka kuba urimo uganira n'umuntu kumwe umuntu muganira akajya kumukubita agashyi nyine muri akisanga nakinze nkigarura iyo ubizi uhita no muri demarche njya gutera nk'abagore n'ubu byarananiye kuvuga ngo ngize karagiteri z'abagore ntabwo nyambishobora ku buryo n'umuntu abantu bajya banziza benshi baramwe ngo ndingare ndicyo ariko ntabwo ndingare njya nibaza ko ubundi ingare ni umuntu ukora ibyo atazi ni umuntu ukora ibintu biri bizarre ariko jewe so umugabo wanjye rero yashatse anzi yanshatse abizi aza ari marayika murinzi Imana ishyize ku buzima bwanjye aza ataje guhangana nanjye ahubwo aza ashaka ko naba muzima tukubaka ntabwo rero bya bindi byo mu bwana bya bindi byabaye kuri mama ntabwo mu rugo rwanjye bigeze bihagera yego ni umuntu ntabwo ari marayika ntiyabura gukosa kandi nanjye ndi umuntu sindi marayika mama arahari papa arahari bose barahari rero nk'ugura urumogi afite impamvu yabiguteraga kuba n'ibyo waribaga mu rugo cyangwa n'ibindi papa yadukoreraga nabaga nshaka kwihorera kuri papa kubera iki nyine bitewe n'ibyo yadukoreraga cyangwa se n'ibyo yankoreraga jewe yego n'ibyo yagukoreraga byatuma wumva ushaka gufata initiative yo kujya kwiga karate ni byinshi hari bimwe twagiye tuvuga ariko hari ibindi tutaravuga umva ko tutarabivuga nyine tubwire ntabwo byo nta nubwo mpamya ko byo tuzabivuga kuko umubyeyi yabisabiye imbabazi kandi byararangiye uyu munsi asobanura iki kuri wowe nyuma y'urwo rugendo rwose papa wanjye uyu munsi nawe ubwe munaganiriye ahita avuga ngo twe turaba besto nawe yize terime y'ububesto papa wanjye ufite ntabwo yatwangaga nta nubwo papa wanjye n'uyu munsi unamubonye cyangwa se n'icyo gihe n'umuntu wamubonaga hanze nta n'imfura nka papa
aparance ye ibikorwa bye ariko yari afite ikintu gisa naho bakimuterereje mu rugo icyaha cyari kuba yinjiye mu rugo iwacu ariko ari hanze ni imfura hari abashyitsi niba muje mu rugo igihe ari cyose murakibona iki ariko akagira umudayimoni umwe wanga urugo rwe ataragushaka ngo akuzane mu rugo wabaga uri mwiza ariko yamaze kukugeza mu rugo ngo ndavugira no ku bandi bagore yagiye ashaka nyuma y'igihe gito wahindukaga nawe ikibazo rero ukabona ko ni ikintu cyamukoreshaga natwe tutazi icyo ari cyo kuko kugeza nk'uyu munsi papa ni muzima yego wenda hari igihe kaza ariko igihe kuko twamaze kumenyana mfite ukuntu umuhosha niyo arakaye akazamuka mpita mucubya ugasanga birarangiye ku buryo abantu bose bazi ko iyo papa arakaye nijya umushobora kuko imana yampaye kumwiga no kumumenya no kumubera inshuti magara bituma nawe ubwe asubiza ubwenge ku gihe arishaka aribura noneho ku buryo asigaye anambwira nk'iyabonye ibiganiro byanjye mwumva ko ubundi washyana wari urihe kuva kera kose kuki utavutse mbere ngo ujye utwigisha kumva ko nawe arabizi ko ntabwo byagenze neza undi munsi akakubwira ati twari tuzi ko ariko bubaka ko kubaka nyine mu kwitinyisha umugore n'abana ntibakumenyere nuko ugasanga arimo aragira abandi inama ati aya makosa naguyemo we ntuzayagwemo rero uyu munsi papa tubanye neza cyane birenze ibibi twahuye nabyo uyu munsi biri covered munsi y'ibyiza tumaze kugeraho aho papa asigaye yicara akamamaga ahamwe ati harya mwana we aha naho wakoreraga bahafunze korona yahafunze nti ati ngo nkugire inama ubwo akampa inama nayihuza niyo nari mfite ugasanga bibyaye ikintu cy'umusaruro ariko kera no kumwumva gusa ageze ku irembo akoroye uzi ukuntu imbeba ziruka nk'izo mvise ngira ahubwo niko byari bimeze ariko ubu dushimishwa no kubona papa tumubona dufata abuzukuru tukabamushyira akicara agakina nabo tukagira gute ugasanga arabwira abakwe be uko abakazana bo ubundi bwafite umwe abandi ni abakwe ugasanga arabwira abakwe bati bana banjye naguye mu makosa ameze gutya na gutya mwe ntazabagereho nahuye n'ibibazo ibi n'ibi narize ngo ndimo ndubaka umuryango ariko nisanga nsigaye jyenyine mbese ugasanga arimo aratanga inama nzima pe natwe rero biradushimisha kubona papa w'uyu munsi atandukanye na papa wa kera twari dufite abagabo akenshi bakunda abagore b'abana beza bafite ubupfura runaka umugabo mwahuye w'urumogi yabyakiriye ate kuri wowe uyu munsi warabyizeraga ko agukundira ko ngo n'urumogi azi n'ibyo bintu bye rero buriya ni ukuri nyambura ukuntu usobanura Clement ni rero mpamvu nyambwira abagore bagenzi banjye ngo buriya abagore twebwe imana itugire neza ikaduhumura amaso tukamenya agaciro k'abagabo bacu nta nubwo amakimbirane mu ngo yakabayeho you know why iyo uri umukobwa uba wumva ko uri ku isoko ushakishwa n'abantu benshi kandi koko biba ari nabyo ariko burya muri benshi bagushaka ntabwo ariko bose bagukunze muri benshi bagushaka ntabwo ariko bose bagukeneye ahubwo nyine baragushaka barakwifuza mu kanya gato iyo bamaze kukubona ntabwo baba bakigukeneye ariko wa wundi umwe wari uri muri babandi ijana yaragushatse aragukenera anakugira uw'agaciro akurutisha abandi bose azaragutwara mu mafuti yawe uzi reba yo yirengagije mu tunyanga twawe uzi reba ibyo yirengagije we wimurebera muri rya kosa rimwe yagukoreye ahubwo murebere muri bya bindi byinshi we yakwihanganiyemo rero Clement jyewe njya mbura definisiyo ye gusa njya nkunda abantu bajya bakunda kureba status zanjye bajya babibona njya nkunda kumwita rudasumbwa intore mu bahizi utuntu nk'utwo kubera iki naje gusanga nta wundi mugabo n'umwe ku isi umeze nkawe atari uko ari marayika mbisubiremo uko uwawe akosa niko n'uwanjye akosa hari uwigeze kumbaza ngo ubuse ngo ko uwanjye nca inyuma ngo wowe guca inyuma ntabwo ariko abantu bose bagira amakosa amwe ariko nubwo natwe no kwihangana kwacu ari kumwe hari igihe yari kuza nca inyuma nkihangana kubera nkurikije agaciro yampaye kuko niba yaranzi ko nk'urumogi ariko akanshaka yaranzi yuko ngira amahane ndwana ariko akanshaka bikarangira we ankuyemo ya mahane hubwo akanayampanaguraho burundu kugera ubwo
neza neza ndeka siporo reka njye nsigaye nyita siporo ndeka karate ajya kubwira impamvu yakuhisemo nigeze no kubimubaza tutaranabana nkaho ku bundi ushaka icyo nkondera iki kuko twanize tubana atarambwira ngo ndagukunda oya yarabizi ko ntabwo iryo jambo waryangaga tu ntabwo ibyo by'abakobwa bavuga ati kutabimbye sengura nkunda narabyangaga mu buzima noneho nkamubaza ariko ubundi ushaka iki niki gituma uhora unkurikirana buri munsi wampamagaye waje mu rugo wamenye ikibazo mfite wagikemuye wagize gute niba ndi ku ishuri wansanze wayi akamwe ngo reka ngo gusa iyo nkurebye mba numva nishimye are you serious ntabwo mugeze mu bipasi icyo gihe nimba bumvaga ari nka stress nabaga numva ngo binsekeje kuko naramuri ari n'umunsi nigeze kumugana ariko ubundi uvugishije ukuri urareba ugasanga uri inkweto nakwambara nkagusohokana irebe akambwira ngo nshobora kutaba inkweto wambara ukansohokana ngo ariko nkaba akamambiri ukanyambarira mu ukumva ko we yarafite intego buriya abantu bize mu iseminari njya mbatinya nawe ntiwigaga akambwira ati ushobora kutaba inkweto ngo usohokane ariko ushobora kubana akamambiri ukanyambarira mu nzu nkumva biransekeje buriya Clement yari afite taye nto cyane nkabura nkavuga ko se koko nk'uyu nguyu akamubwira ati oya ntukajye umfatirwa nk'umuntu ugukunda ati jya nawe ngukunda jya umfata nka musaza wawe icyo gihe aza agusaba ku ishuri icyo gihe tuvuge wamubona gute hari umusore wati wenda abakobwa bati umunera nta n'amafaranga wenda ugira ntayo yagiraga kandi nta nubwo njye nakundaga umuntu ufite amafaranga mu buzima bwanjye mu bintu abantu bose n'umuntu wese tuvukana n'umuntu twaturanye n'umuntu twabanye nziho sinkunda amafaranga nzi kuyashaka ariko sinanayakunda kuko n'ubu uyu munsi orifesi ndi umudamu sinkora simfite ama business nkora n'uyu munsi urebye no mu isakoshi yanjye nta mafaranga wasangamo nta mafaranga ngira nta mafaranga ngendana nta ATM card ngira kandi ndazifite zo mu banki nkangahe ariko zose ziba zibitswe n'umugabo wanjye nta sheki ngera mu isakoshi yanjye ifitwe n'umugabo wanjye ikintu ngenda nicyo akora ni ngenda na mobile banking y'ibiri muri telefone kugira ngo anytime nkeneye kugira icyo nishyura ntaza kubura icyo nishyura ariko nk'inshuro wajya kuri banki ugasanga aho sinya ya Eliane nzi gukora ariko sinzi kubika amafaranga sinzi no kuyarya nta nubwo nzi ngo bagurira hehe imyenda ubwo Clement atibutse ngo mbwira Eliane tujye gushopinga ntaho njye atibutse ngo mbwira ati ko inkweto yashaje ni ukuri simbyitaho even n'izi makeup atazinguriye icy'ingenzi jyewe nitaho nakoze ninjije se tu abana banjye bariye umugabo wanjye arasa neza umugabo wanjye ameze neza famiye y'umugabo wanjye nibyo bintu bishishikaza abaturanyi banjye nta kibazo bafite usanga njya no gufasha umuturanyi nkamubwira sheri wambaye 5 sheri sha uriya mama arashonje wamumpereye 1000 nuko niko nitereye nkora mu kumusaba kuko mba numva ko ugeze gutunga amafaranga bimbwiye rero muri principe zanjye nari navuze ko nta muntu uzashikisha amafaranga no wazaga no kuntereta ufite amafaranga rwose nkaguseka ntabwo amafaranga agiyewe mfite menshi cyane kandi nagiraga nari ntaranakoraho ariko wambwiraga yuko ufite amafaranga ugatangira kundatira imitungo ufite n'ibyo byose ngahita nkubwira yuko jyewe mfite menshi kandi jyewe ubwanjye mpenze kurusha amafaranga nigana na basisi nari umudamu nari imbyaye 2 bo barabizi bajyaga bansura nabaga mu kazu k'icyumba na saro k'ibihumbi 10 mu gitondo ngafata umwana wanjye nkamusigaho ukaba n'umugabo nkambara ijipo y'ubururu n'ishati y'umweru nkajya ku ishuri umugabo wanjye ngo yahembwaga ngahe 25 mukamuzi 10 hari haruguru yaho ngaho rero njye ntabwo nigeze nkunda amafaranga nzi ko amafaranga n'igihe ugomba kuyatunga si yagomba kuntunga iyo wamaze rero kwishyiramo iyo principe nta n'umuntu wayagushukisha Clement muhura akubereye umugabo yakubereye igisubizo cy'ibibazo wahoraga wibaza buri munsi mu buzima yego kuko Clement yangaruye icyizere cyo kunyereka ko abagabo atari babi njye nzi ko abagabo bose ari babi bitewe n'ibyo nabonaga kuri data n'ubuzima twabanyemo na data ntarebera kuri ba data wacu narebera kuri sogokuru nagaruka kuwafashe ku ngufu ko nanafashwe ku ngufu
wari ufashwe ku ngufu icyo gihe Ego. ryari 2004 Byageze kwa gute kane gufatwa ku mu ngufu? kwezi kwa gatanu oya iyo ni story ndende ntago Ibyo ugerageza kwibuka ibihe wari urimo kugira ngo ufatwe ku ngufu iyo mbyibutse bima inspiration yo kwita ku muryango cyane. reka mujyane mu myaka yahise muri 2004 ujya wibuka aho hantu uko byari bimeze muri icyo gihe yari bimeze ukuntu wari umeze situation uko byagenze ubundi 2004 buri iyo nyitekereje nsanga isekeje narinzi aho ngaho nafatiwe narinzi ko nageze mu gisubizo cy'ibibazo nari mfite ahubwo burya 2003 niyo yambereye mbi kurusha 2004 ko 2003 niho nashwanya na data niho yanyirukanye mu rugo anyirukana ntacyo mpoye anyirukana mbeshyeye anabuze abantu bose kunyakira noneho ikintu cyambabaje 2004 icyo navuye mu rugo mpunga 2003 nicyo cyambayeho 2004 nivuga ngo 2003 warahunze akubeshyeye yari yakubeshyeye icyo gihe papa bitewe n'ibyo yifuzaga kandi narabyanze bitewe n'ibyamupushingaga reka mbari ko mvuga kugira ngo kuko nari nsigaye murega ku bantu nari maze kuba open wifuzaga iki kuri wisuku ni birebire nari maze kuba open nsigaye ntabaza abantu babwira nyamara nimushaka muturengere bimeze gutya na gutya yakumva byavuzwaga kubita mama yakumva byavuzwa akaduhonda twese yakumva iki niki cyamenyekanya akadukubita noneho bigeze habona ko jewe rwose ntagishoboye guceceka ihohoterwa twakorerwaga papa no kugira ngo noneho abashe kwikura mu cyaha abashe no kwigira umwere icyo gihe yarambeshya aravuga ngo yamfashe ndyamanye n'abagabo batandatu umwe babiri batatu bane batanu batandatu batandatu noneho wamubaza utese wabafatiye ntaho yavugaga ese ni bandi ntabo yavugaga undi munsi akavuga ngo yabibwiwe n'abantu undi munsi akavuga ngo yabyiboneye bakavuga zana abo bantu babivuze akababura zana se abahamya babibonye akababura igisekeje yari amaze icyumweru i Kigali atanahari ataha uwo munsi arazasanga ndi kumwe na mama na mukadata n'abandi bana umwana wa mukadata n'abacu nyine tuvukana arazasanga mu rugo aratagira arankubita bakamubaza ise umwana uramuhora iki reka data aramondaga ariko kameme yaravuye i Kigali kandi nari naramureze kuri famiye ibintu byinshi niwo mujinya rero yaramanukanye wahitamo rero guhimba ikinyoma kinini nk'icyo noneho abantu bakamubaza ise ni gute uriya mwana abagabo batandatu bari hehe ko ururutse imodoka tukureba uva i Kigali wabasanze mu rugo wari ufite imyaka ingahe icyo gihe 2004 nawe fata 2003 ukuremo imyaka nari mfite wumva byari bisekeje 17 ndabyakira njye rero ukuntu nteye sinjya mbabazwa n'ikintu kibaye ako kanya ahubwo ndwana n'ingaruka zacyo icyo narwanye nacyo narwanye no kuzibira ingaruka zabyo kuko ibiba bibaye ako kanya ari naho nkunda kubwira abantu ngo niba ikintu cyukwituye hejuru wihita ushaka kudefanda cya kintu ahubwo defanda ejo hazaza kuko icyo cyaje hari icyagiteguye byanze bikunze ntabwo kidumbukije ngo kigwaho ahubwo hari icyagiteguye kera icyo rero cyagiteguye hari izindi ngaruka cyateguraga inyuma hazaza barizurwana nazo rero narwanye n'izo ngaruka ngerageza kudefanda izo ngaruka zazaba nyuma kame nk'ubu umwana wanjye aka kanya yumvise ngo naryamanye n'abo bagabo batandatu akanamenya amazina y'abo bantu akanamenya ngo ibyo bintu koko byarabaye umwana wanjye yakomereka ate ariko uyu munsi amahirwe arabyumva kuko ndabyivugira yanegera muzehe akavuga ati umwana wani mumbabarira n'abashitani yari nanjye sinzi uko byaje sinzi uko byagenze wanagerageza kumubwira ati basi se hari ahantu wari wigeze ubyumva ese hari ahantu Eliane yari yagiye uwo munsi ababyeyi banjye bose yaba bamukadata yaba mama yaba abaturanyi bavuga ati umwana yari yiriwe mu rugo uwo munsi nako nari maze n'icyumweru ntava mu rugo ugasanga byibuze uyu munsi mfite protection kuko mfite témoignage y'abantu bose bemeza ko bitigeze bibaho kandi byaranabaye kameme sinatinyuka kubivuga byantera n'isoni icyo rero nagerageje kurwana nacyo ariko finally naratsinzwe uko mu mezi angahe nari maze nirukanka mpunga
2004 nyine byarangiye icyo nahungaga ahubwo aricyo kimbayeho. papa habaye ikibazo byo kuko wakwirukana ko wafashwe waryamanye n'abagabo batandatu mu kukwirukana ari no kuguhunga uhura n'ifatwa ku ngufu. Yes, kunyirukana kwe byanteje ikibazo gikomeye, nabayeho umuhomoresi, mbaho mu muhanda, mu biraro, hehe, biza kuvaho nshyika kwa sogokuru Rwamagana baranyakira, nyuma ronza kuhakurwa n'umuntu umwe wo muri famiye antwara nk'ugiye kunsubiza mu ishuri kuko icyo gihe ndi mu wa 3 segonderi. Nari na fomu yo gukora troncome nigaga Rusumo high school. Arambwira ati ngo ngusubize ku ishuri n'ibiki byose, anjyane ngo ajye kunsubiza mu ishuri. Aho kunsubiza mu ishuri ahubwo niwe wabaye nk'ushingira. Uko niwe wangurishije mfatirwa mu nzu iwe mu cyumba cye ku mugabo yizaniye we n'umugabo we bari mu nzu nabo bahari. Nakuvuga ngo uwo muntu akwakiriye mu nzu yakuzaniyeho undi muntu, uwo muntu akaba inaho gufasha. Ni masenge no barahari rwose, bari hano ku Murindi naho batoye. Uyu munsi iyo muhuye cyangwa iyo mubonye utekereza iki n'iki kikubaho? Jewe mu mutima narababariye, ariko biyo duhuye isoni zirabica. Ndagutwege kingana gute kugira ngo ubabare ko nzi ko ari ikintu kitoroshye? Ntago byanyoroheye. Ntago byanyoroheye kuko na nyuma yo gutwara inda bashatse kuyikuramo. Ntago byanyoroheye. Byambereye igikomere kinini cyane. Krema icyo gihe. Krema yarahari. Yabyakiriye. Ni nawe wamproteje kugira ngo yandi dakurwamo. Yambwira ati none ugomba kubicira umwana, ugomba kuba strong. Ubushobozi mfite ntaki, ariko nzaguproteje uko ushoboye kose. Ariko uwo masenge we yashakaga kwivamo. Yashakaga ko umwana atabaho n'icyo kintu kitazanamenyekana ko cyabaye. Nanjye ro ndefanda ubuzima bwanjye nubwo umugabo wanjye nubwo umwana wanjye. Mu gufatwa ku ngufu ari ingaruka wakuye muri ibyo bintu? Narakomeretse. Sinjya mwabona komeretse ku umubiri wo niyo bakudoze bucya hakize, ariko nakomeretse umutima. Ndetse byanakomerekeje abantu benshi cyane. Ndetse bayishiraga icyo gihe no gutwara inda. Urumva amasenge yagiraga isoni zo kumva ukuntu sinavuye mu rugo iwe, sinagiye gusura umuhungu, sinayitwariye mu kabari, sinayitwariye hehe, kumva ngo umuntu yatwariye inda mu rugo rwawe, mu nzu yawe, unahari. Biragoye kubyumvisha umuryango. We rero agashaka ngo we yiproteje n'urugo rwe, njyewe nkure n'inda. Ndakuvuga ngo mu gufatwa ku ngufu ni naho wasamye se? Orfe waretse iki kiganiro tukazagikora nyuma. Ko ari kirekire, ari development yindi nini. Tunyuriremo ntacyo. Ni ikiganiro kirekire cyane. N'ubundi wari ukeneye kumva ko icyabaye n'ubundi kuri wowe kandi nicyo turiye kugira ngo mu gufatwa icyo gihe ni nako gusama byavemo. Iyo ni indi story. Ni indi story kandi nayo muzayimenya. Ko arahari, ntumbaje ngo ko ataje yiteguye ngo umukoreshe, ntabwo ari wamutumiye. Uzamutumira niba ngombwa n'umwana uzamutumira, harakuze nta kibazo, ikiganiro tukiguhe. Mu buzi y'ibihumbi 10, umugabo w'ibihumbi 25 mwasohotse mu mutima? Twasohotsemo mu buryo bwiza, njyewe njya nanashima cyane. Bijya bimfasha no gukangurira abagenzi banjye kumva ko utagomba guhora wicaye ngo umugabo azantunga. Utagomba guhora utegereje yuko uzabaho neza kubera ko imiryango yakwibutse. Bye byabaye amateka kugira ngo mbane n'umugabo wanjye. Njya nsetswa iyo nibutse abantu bajyaga baza kunsaba ngo nabemereye umwana bakavuga ko ari uwabo, nabemereye bakantunga, jewe Eliane ndagukunda nubwo wanyanze, ariko noneho uyu munsi nagufasha n'umwana nkamwiyandika ngo umwana wanjye ari ikinyendaro, ku buryo njya kumwandika ku muntu wese mbonye. Ugasanga bafite ni benshi cyane bagiye banyirukankaho, bakanyereka ubushobozi bafite, ukuntu bazansubiza mu ishuri, ukuntu bazamfasha, ariko umutima wanjye bose urabanga. Noneho nza kwiyemeza, noneho finally nyuma y'imyaka 2 n'amezi ko nabyaye ku itariki ya 1 z'ukwa 2 2005, mbana n'umugabo mu kwa 10 2007 nibwo twabanye nk'umugore n'umugabo. Noneho tubana nta kintu afite n'ubundi, ahembwe 25, ariko ngenda niyemeje ko
kama mbaya we yamaze kudesida kuntunga, yamaze kudesida n'umwana yarageze igihe cyo gutangira gardienne, yamaze kudesida yuko ubuzima bwacu abwishyiraho. Ndavuga ati okay, kanjye kugerageza. Gusa ubwo bagena nifite nari nzi ko ntazaba umugore ngo mbishobore. Nari nzi ko namvuga tuzarwana. Nari nzi ko nkosereza gato ntazihangana. So byari bigoye kwiyumvisha ko Eliane yaba umugore. Byari binangoye nanjye ubwo ngiye kumva ko Eliane naba umugore. Kuko muri target nari mfite target yo kuzica byibuze nk'abagabo 100. Kugira ngo mporere ubuzima bwanjye gusa. Kandi numvaga na Clem uyu nguyu nimushaka nawe nzamwica. Nkumva rero mu bantu ushaka guhemukira numvaga Clem atarimo. Nkumva please wanditse ko urimo wirahurira amakara kangato ya. Ntabwo nakureka. Ayo makara ndashaka anje ku mutwe ntacyo bintwaye. Ndavuga ati okay, kagenda mbigerageza ariko sinzi ko nzabishobora. Mbigerageza nyine nuko ari kugerageza. Ku buryo nabanje no kungasi nshaka ko tubane iwacu babizi. Nive ni wanyu sinshaka ko babimenya. Ko nari mfite ubwoba ko ibintu ngiyemo ntazabishobora. Ariko we kuko yari decisive mu byarimo. We yarabizi ko azabishobora. Ndagenda tubana nawe nyine gihe kiza kugera rero 2009 nibwo natangiye kujya kwiga kubaha uduseke. Nari maze kubyara kabiri. Ntangira kwiga kubaho uduseke, kubaho uduherena, mvuga so noneho namaze gutuza, namaze kuba umugore, naciye bugufi, reka nshake n'ikintu nakora mfasha umugabo wanjye. Urumva kwishyura inzu y'ibihumbi 10, hari n'igihe byabaga ngombwa yindi twayivamo tukabura indi y'10 tukajya mu ya 15. Muri 25 tukamanaginga 10, n'ukuri ni ikintu kigoye. Byasabaga nahoraga hara ku gasoko, nagiye kugura incenga z'amakara, nagiye gushaka utudodo mu gishanga hara ku Gisozi. I Kigali ntabwo byari byoroshye. Ntangira rero kugenda mboho utwo tuntu tw'uduherena, nkashora 1000, nkaburanguramo utuntu, nacuruza ngakuramo 5 cyangwa 10 bitewe naho nibyo nacuruje cyangwa naho nacururije. Ngenda mufasha gutyo tugenda tuzamuka buhoro. Ukuntu nteye iyo nkoze niba nashoye 100,000 ngakuramo miliyoni, mba nzi neza yuko ayanjye ni rya jana. Andi yose twakuyemo ntabwo ari ayanjye. Ahubwo haravaho yo kongera cya gishoro cy'ijana, haravaho saving, haravaho no kurya n'ibiki byose. Nkabaranga sanga mbere ho ntabwo iby'icya 10 nabibaraga kuko sinarinzi kugitanga. Nanjye namenye gutanga icya 10 ntagiye kukibwirizaho cyane. Tuzamuka gutyo rero ntangira nkora gutyo duke naba nabonye amafaranga ngahaha, noneho we wa mushahara we utangira gusigara uri saving. Ahubwo akazakuraho yo kwishyura inzu. Tugenda tuzamuka dutera imbere gutyo buke ntangira ubukomisiyoneri mu myenda y'abageni. Natangiye ndi umukomisiyoneri w'umumama bita Mama Queen wakoraga hara kwa Rubangura. Biza kuvaho nanjye mbona ibyanjye, ndagenda nzamuka buhoro. Buriya dukora ikizamini cya leta mu wa 6. Njye nagikoze natangiye business. Naje no gukora examen national mvuye muri decoration y'Ikibungo. Nagiye kuwa 5, twatangiye examen ari kuwa 3, kuwa 4 ndakora kuwa 5. Navuye muri examen mpitangiye Ikibungo mpakira amahema njya muri decoration. Ngaruka ku cyumweru ndaza ndiga kuwa mbere subira mu kizamini. Intego rero nari mfite rero kugira ngo mfashe umugabo wanjye noneho dutere imbere. Turafatanya turakora kugera uyu munsi. Ubwo ku ishuri wifatanya gute n'ishuri no kwitegura ikizamini cya leta? Buriya hari ibintu bajya bavuga ngo imirimo 2 yananiye impyisi, ariko nasanze umuntu ayishobora. Kuko niba narabashije gusurvivinga muri bwa buzima bwo mu muhanda, naba narwaye nkimenya, naba nashonje nkimenya, naba nabuze aho ndyama nkamenya ngo kuri iriya baraza baranyirukanye ariko ndarara mu kiraro, ntago byari kunanira. Noneho mfite aho ntaha, mfite uwo nabwira ngo mfashe umwana nige, mfite uwo nabwira ngo ikiko cyananiye akansobanurira, ntago byari kunanira. Naragerageje ndabikombina, ndiga, ndakora, mba umugore. Ariho njya mbwira abantu ngo ntabwo ntuzambeshye ngo impamvu utagikoze wabuze umwanya. Oya, ahubwo wowe wabuze management muri wowe. Kuko birashoboka cyane ko wakwitayiminga mu masaha make ufite ugakora ibintu byinshi. Naragerageje rero byose ndabikora. Kuva kera gihe ngubu uri gushima Imana mu by'ukuri ko biyagukoreye. Umunezero ufite mu buzima?
uyu munsi umunezero mfite najyaga nibaza ngo ariko ubundi kuki ibi byambayeho hari n'igihe najyaga nicamo ngo ku Mana kubera iki ari igihe byabayeho none ugasanga mama nawe ajya ngo ku Mana ko umwana wanjye ari ugira umutima mwiza ari ubasha kumva abantu bose kuki ibingi bari we byabayeho ariko uyu munsi ntagira iryo jambo nkiribaza impamvu ndakiribaza ni iyihe muri izi témoignages zanjye muri ubu buzima naciyemo maze guhura n'abakomeretse nkanjye benshi ariko iyo ntaza gutobora ngo mvuge hari benshi bari barashiriye imbere bamwe ugasanga ageze ubwo arwara umutima bageze ubwo barwara za stroke bageze ubwo neza yiyahuza ibiyobyabwenge akagera ubwo yenda gupfa ariko jye byampaye isomo ryo kuba nafasha abandi nk'ejo bundi uyu munsi hashize iminsi 2 nahuye na umuntu yarampamagaye c'est ma petite sœur yamamagaye ari saa 12 za mugatondo nari naryamiriye ambwira ati dada ni Karame twe twitana ba dada kuko dukoresha igiswahili cyane iwacu ambwira dada ni Karame urihe ndambwira ndacyaryamye atumva ati hute ati shemeje wawe afasha umuntu uri mucuruza udupfukamunwa tw'uruganda rwawe kandi nta byangombwa byawe afite ndamubwira ntuke ngiye kumubwira ngo ni mutumwake mumureke yigendere namaje nitunga ngo afite utuntu nka veni nsanga udupfukamunwa veni nta n'ibihumbi bingahe birimo nta n'ibihumbi 2 birimo ukurikije ikiranguzo ndamwada ni mutumwake mumureke yigendere mu gihe nkivuga iryo jambo ntararangiza kurivuga wa undi bafashe numva arimo aratukana ibitutsi biteye ubwoba none arimo aratukana mama ntamuzi muri wanjye ntagazi ko tuvukana nanjye ntanzi arimo aradutuka ibitutsi bimwe biteye ubwoba nahise ngira umujinya nahise mbyuka nkaraba mu maso gusa ndabrosa ndangije mpita nambara imyenda isanzwe natse imodoka ndagenda nkageze nkimubona nkihagera mu kuri ntabwo byagenze neza akimbona n'ubundi ahise asohora igitutsi nisanze namukubise direct yari umusore murangana ngiye kumusubira urundi rushyi barafata mbwati oya umuntu umusore nk'uyu umwana mwiza nk'uyu s'il vous plaît umurebye ukareba ubwiza afite niki n'ibitutsi yakuraga mu kanwa byarambabaje giye ndamuga nta soni ubwo ariko nari nkimufashe nyine nta soni niba utinyuka gutuka mama ibitutsi nk'ibo utamuzi mama wawe ameze ati nawe akabara mututse na mama we ahita mutuka ndavuga n'umuntu afite ubwenge buzima hitamo amagara w'umutekano bari baraho hafi n'ubundi bari bahageze barazahita bamufata ageze mu mudugudu n'ubwo yabatutse birenze ibyo kugera ubwo umudugudu bari bagiye guca inkoni no bamukubita inkoni nditambika ndavuga n'umuntu maybe ko afite ikibazo iyo utabiciyemo nta gupfa guhita ubimenya ariko nuwo ngo za mbaraga najyana bwabukana byatumye noneho jye nawe duhangana mpita mbona ikimurimo turamubaza iwanyu ni avuga iwabo mpita mpamagara umuyobozi w'umudugudu mu wundi mudugudu nyine aho yavukaga ndamubaza amasina y'uyu muntu uramuzi ati ndamuzi nimero z'iwabo arazimpa njye iwabo we musiga mu mudugudu njye iwabo ndagenda nsiga nyine mbategetse mu mufunge kuko icya mbere yapirasa uruganda rwanjye icyo ni icyaha gihanwa n'amategeko icya kabiri arimo aradutuka ibitutsi yadutukaga ubundi igitutsi kimwe n'imyaka 2 byari byoroshye ko namujyana mu rukiko rwose agakorerwa dosiye ngeze iwabo ndabwira uriya mwana wanyu ntabwo afata ibiyobyabwenge babaye bacyumva nk'ibivuga tumva rwose natwe byaraducanze twabuze icyo tumukorera kuko nabikoresheje nzi uburyo nshobora kumugarura kandi ubwo yandakariye yanyanze n'ibiki byose iwabo bamaze kumbwira n'igihe amaze abifata icyo nari nkeneye cyane kumenya afata ibihe amaze igihe kimwe n'icyo abifata ndetse n'ibihe bikorwa bibi bimaze kumukoresha barabimbwira byose banyereka n'ibirahure by'inzugi z'iwabo yamennye banyibwira inshuro polisi ije kumutwara ibiki byose ubwo icyo nahise nkora impamvu aka kantu havuze kubera yuko icyo impamvu nabiciyemo ko kugira ngo igihe nk'ikigenza abe muganga w'abandi ku mudugudu ahise abacika aratoroka aragenda mbwira iwabo noneho nazajya mumpamagare ntimugire ibintu byinshi mumubaza ntihagire n'ongera kumuvuga mbwira papa we ntimuzongere kumuhamagarira polisi ntimuzongere kumukubita
ntimuzongere kugira gute jyewe wamukubise nijye tuzaba inshuti kubarusha mwese Olivier nakubwira ngo uyu munsi umwana twabaye aba best friend aricara agafata telefone ya papa akamamagara tanti ndumva bya bintu bije ndumva ashaka kumwitabinga atamubwira no we mwitabinga atangira tukaririmba tugaseka tukaganira uyu munsi ameze neza mu minsi 3 ishize duhuye ni wabo barimo baravuga ko hari ikintu cyahindutse no kuvuga ngo rero nanjye nabiciyemo kugira ngo nzabe muganga w'abandi Clement yaje mu buzima bwanjye kugira ngo ambere docteur nanjye nzabe docteur w'abandi kuko nawe iyo byabaga byandenze ntangiye gukora ibintu biri bizarre yarankariraga abantu benshi bazibanga umugabo wanjye aritonda ariko agira amahane je rero turaziranye iyo natangiraga gukora ibintu bitari byo akandeba nabi cyangwa akambwira ijambo rimwe nahitaga mera gutyo gatuza nkatangira kuvuga ko nifata wagahita abanya noneho ukwangarura nibwo buryo rero bwonyine bworoshye bwo kugira ngo ufashe umuntu ufite icyo kibazo ariko utarabiciyemo utarigeze urwara iyo ndwara kuyivura undi biragoye buriya niyo mpamvu nyabwira abantu ngo ibyo wize mu ishuri nibyo waciyemo mu buzima biratandukanye urakoze cyane ikarita mugiza muri basaza yacu b'uyu munsi Eliane niho wumva ikibazo rimwe ukagisubiza mu masegonda 10 gusa witeka gusura iki cyo ndagisubiza gute uri tayari yego uramusohoye n'Imana ikaguha amahirwe y'isaha imwe kuyandikira urwandiko amagambo 5 wakoresha mu yibanze nayaye nandikira Imana amagambo 5 nakoresha irya mbere no kwisaba ubwenge irya kabiri no kwisaba imbaraga amaso y'umwuka urukundo no kwihangana kwera icyo amaso y'umwuka amaso y'umwuka nuko iyo nkurebye wowe nka Olivier ntabwo nkubonamo uwo abandi bakubonamo mpita nkubonamo ejo hazaza urakoze cyane yari basaza yacu uyu munsi ndacyari kumwe na Eliane uheruka kurira amarira menshi amarira menshi mperuka kuyarira ni 2018 2016 aho umuntu w'inshuti yanjye yarampemukiye antwara amafaranga menshi nari ntunze mu buzima miliyoni 5 nibwo narize kabisa numva ko ndize kabisa ndarira pe ndarira no kumpoza biranga urakoze cyane umuntu ko yaguhemukiye yaramemukiye cyane Eliane bari ko kwakira ubutumwa SMS runaka yakunejeje ryari SMS mperuka kwakira yanejeje cyane niyo my husband yanyandikiye ejo bundi ariko bimiki yarambwiraga ngo sorry umukunzi kuba nakubabaje sinabikoze mbishaka hari ikintu yari yankoreye kirambabaza anyohereza rero iyo SMS ansabi ambwira ngo sorry ntabwo nabishakaga urakoze cyane Eliane umusaba utegura umunsi wanjye umutegura nijoro mbere yuko ndyama ko kenshi ndyama saa 6 saa 7 mbere yuko ndyama mbanza gukora timetable y'ejo napanga bitewe na gahunda zihari ejo buri kintu ntagiye isaha yacyo Eliane bari ko kubeshya umuntu ikintu uyu munsi igitekerezo kikagusetsa nawe kubeshya kuva nakizwa narabyirinze ntabwo mbikunda urakoze cyane Eliane iyo ubonye ubuzima bwawe n'ibintu wagiye ucamo n'icyo utekereza ku rubyiruko icyo ntekereza ku rubyiruko ni uko barashoboye kandi nta wundi uzababwira ibibarimo nibo bazabyibwira yego urakoze cyane Eliane ni ikihe kintu atazi guteka nubwo ari umubyeyi ikintu ntazi guteka cyananiye ikintu ntazi guteka neza ni ubugari kandi aribwo umugabo wanjye akunda kubuteka birangora cyane urakoze cyane tugana ku musozo asiko n'umuntu ashaka kurekurira alright reka nitamugiza mu nkuru mamo yacu y'uyu munsi naho tubyira inkuru yamukoze ku mutima runaka niyamunejeje hanyuma tute tukurekura noneho bamugani ngo twiyambukire inkuru y'umuntu uwo ari we wese yankoze ku mutima inkuru ya mbere yankoze ku mutima ni ya Joyce Meyer kuko inkuru ya Joyce Meyer nayimenye ndi mu bihe nk'ibya Joyce Meyer nyine yari yaje mu Rwanda ndibaza
hari igiterane afite mu Rwanda, sinari ndi i Kigali, nari mu cyaro, nabikurikiranaga kuri radio, atanze ubuhamya, ni nawe watumye mba open ntangira kuvuga ihohoterwa dukorerwa. Nuko nari numvise Joyce Meyer yatabaye aravuga, ndavuga se why not twebwe tutavuga, kuki tutatabaza. Niyo nkuru yankoze ku mutima cyane. Murakoze cyane. Yes, twari kumwe na Evangeliste Eliane n'ubutari kuzagaruka. Yego. Ntabwo uzaza wenyine. Ni mu mutumira zaza, twebwe twubaha invitation. Yes, murakoze cyane. Ni Orphe Bayo nari kumwe na Eliane, nizere ko bakomeje kuryoherwa n'ibiganiro dukomeza kugera tubagezaho. Kora subscribe, bayimo tumanuka hasi kwa kundi ni Daily Play, dukunde mutureba n'abashimiye.